Ari njyenyine, ahubwo reka mpere kuri sogokuru mwakira. Sogokuru, waramutse? Baramutse neza. Umeze neza? Shaka kugenda umeze icyapa nka tata. Eh? Sunika cyane. Aha uzanshinja ikindi. Ubu byari komeza nanone ongera. Ni ikibazo cy'imbaraga zawe, ntabwo ari icyanjye. Sunika sha, sunika, simbabara. Ariko ndumva byaje. Ariko none. Noneho umeze ute? Meze neza, nta ribi. Wowe se? Meze neza nanjye. Nta nkuru y'indaya wasomye? Inkuru y'indaya se kumenya nawe uzikunda? Ngaya wari wumva nyivuga? Wari wumva nyivuga ko ntega amatwi zawe? Kandi uyivuze ubwo nibyo uba ushaka kumva. Ntabwo ari byo mba nshaka Uba ushaka kumva, kumva nuko ibintu by'indaya mu matwi yawe. Nuko umaze kuba expert. Niko kutambaje si y'ibisambo da, kandi nabyo nkunda kubivuga. Nabyo urabivuga. Ukahera ku ndaya. Nta bisambo se ufite? Ko ugiye kuba nka muntu wabajije nyakwigendera Pasiteri Ezira Mpyisi. Ezira Mpyisi ari kubwiriza, urumva haramaze ati: "Se pasiteri," ati, "agakiza yego koko karaje," kati, "nta kibazo," ati, "tujye twikorera byose," ati, "tunisambanire." Rero pasiteri abaze kuki ari cyo uhereyeho, nicyo cyonyine. Ko hari ubusinzi, hari ubujura, kuki uhereye ku kuba wakwisambanira? None nawe ngo Pasiteri avuga ngo iki? Pasiteri we yahitaga avuga ati: "Ove cyo gihone." Ntubona Ezira Mpyisi, ntubizi se? Ntuzi ukuntu yahitaga yahuranya? Yavugishaga ukuri. Eh. Iyo muvuze buri gihe mpita nibuka asengera abana ba graduatinze. Uzi kuba uri guserebura buriya umwana iyo yasoje amashuri, waba usoje primaire, waba usoje maternelle, waba usoje primaire, waba usoje tronc commun, waba usoje secondaire, waba usoje kaminuza, ubu hari inzozi zawe ziba ziri hejuru, wumva wakuze. Urangiza primaire wumva Ntiwibuka ba bandi baciye amakaye bamaze gukora icya leta byose bagacagagura? Ni nka biriya mu gikombe cy'isi, Espagne yahise ica amafile yose, genda iyakatakata. Rero n'umwana nawe nk'iyo arangije kaminuza, buriya uzi bashyiraho aba bagitifu b'imirenge, hari promotion bahereye yari irangije irangije kaminuza. Yego. Bamwe bakabageraho bakaba bati: "N'undi munsi ntuzansuzugure, njyewe njya kuba konseye." Bakumva ari ibintu bidashoboka, ariko ubu ngubu hari abakubise. Iyo urangije segonderi uba wumva uvuga uti: Oya, "Uwampa nk'akazi." Kuko hari Oya, nta kazi nshaka, kwanza ngiye kubanza kuruhuka. Waryama iminsi 2 uka saa 5 iminsi ya mbere, bikagera aho imbavu zikamurya, akabyuka agatarasa, bikagera aho akabura n'itiki imudeparasi imuvana Nyamirambo imujyana mu mujyi kuzerera, bikagera aho akabura n'aya fanta anywa areba match. Ariko aho ni mu mujyi. Aho ni mu mujyi. Mu cyaro arakomeza. No mu cyaro biba ari kimwe. Oya, mu cyaro njyewe najya naba umuyede. Reka reka, ndangije kwiga, ndangije ayisumbuye. Ntuzansuzugure. Ntuzansuzugure. Njyewe njye kuvoma. Mu minsi ya mbere barumuna be bakimwubaha bakayavoma akayakaraba, bakabona icyumweru kirinaze ntatari kubona umurimo, 2 birinaze, bayateka promotion jyawe najya kuyivomera. Noneho se akambwira ati: "Uretse urakomeza uryama aha ngaha, ngwino ujye kwikorera ifumbire nk'abandi." Agatangira guhiga, yabona agahiga akazi k'50,000 cyangwa 100, kuko niko yifuzaga. Bati: "Uwakampa njye nta kibazo naba mfite rwose, nabibyaza umusaruro, byibuze havamo itike ijya ku gasantere, havamo sinahinga." Akakabona ntakagezeho ka senkani. Umunsi bamubwiye ngo bahembye, akabona nta n'atanu asigaranye. Akabona nta kintu kivamo. Ariko abasengera Ariko ubuzima niko bumera, Leonida. Uhora wifuza. Bavuze ba gitifu b'imirenge, ubwo mpita nita urukiko, ariko ntabwo ari urukiko. Uru rukiko rw'imikino tuvuga rwacu ni urukiko Muri komine? Muri komine, kera niko bahitaga kujya gusezerana ku murenge. Ubwo rero turabaramukije ababa basezeranye aho muri hose, mu mirenge iyo za Rubavu, imirenge iyo za Gicumbi, imirenge iyo za Huye n'ahandi hose mu gihugu, n'i Kigali birumvikana. Ariko nkakubaza ntise wabonye ukuntu Apôtre Dogiteri Gitwaza Pawulo, ntabwo nari mperutse kumva atangaza yigaragaza. Yatangaje rwose mu cyigisho yigisha abakirisitu be ba Zion Temple kuri tariki 22, urubyiruko rwe rwa Zion, arababwira ati: "Mwabasore mwe." Yonze mu rya wa wundi wa apôtre w'i Burundi, nawe ninde? Ni Mbayahaga, ninde? Semusa. Ni nk'ubene nk'ibyo ngibyo, ariko nawe yatangaje, aravuga ati: "Popopoti, mwabasore mwe," ti niba yabwiraga Hitimana, ariko Hitimana we ntabwo yabikoze. N'abandi bandi n'abandi, avuga ati: "Nta muntu w'umusore ukwiriye guterera ivi umukobwa," ati: "Ibyo bintu ni sacrilège, ni ibintu byazanywe n'abakozi ba Satani." Ngo ni Satani. Ngo ni Satani, abo ni abakozi ba Satani babizanye. Pati mwebwe murigana bariya Banyaburayi n'abo muri Amerika, ko aribo babitangiye, mubona ingo zabo ziramba. Ati: "Imana yabwiye abantu, irababwira iti: 'Uzapfukamira Imana yonyine,' niko ijambo ry'Imana rivuga." Ndetse ngo atanga n'urugero ubwo Yohana, uramuzi Yohana, ngo hari ubwo yari agiye gupfukamira marayika. Marayika aramubwira ati: "Yohana, pfukamuka, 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 ntabwo urampfukamira njyewe ndi Imana." Ubwo rero apôtre Dogiteri Gitwaza yabwiye urubyiruko rwe, ariko ati: "Mwa basore mwe, nimukureho ibyo bw'ububwa bwinshi bwo gutera ivi." Ariko ubwo n'urundi ruba rugomba Ntabwo ari kumva. ibintu by'i Rwanda, ariko ubwo n'urubyiruko rundi narwo ruba rugomba kuba. Wowe se uhagaze? Njyewe? Kuko hari umukobwa ugira uti: "Utariteye, Nyagasani akomeza gutembereza." Nanjye. Ntabwo nkwiye. Ubundi se kuki usaba ko nitera, wowe uriteye? Kandi ari ibintu bigezweho. Hitimana, waramutse. Fremu na Leonidas, bwakeye. Ahubwo uhise unyibutsa ko Hiti yasohoye save na invitation. Warariteye? Warariteye? Hari iryo mwabonye se? Oya, hari abaritera Hari rwihishwa. abaritera nyuma buturi, hari abaritera buturi. Cyangwa hafi bwegereje. Hari AI nabonye nyine yangezeho ndi hariya hakurya. Bakubeshyira Iri ko kugaragaza ko Wariteye. nariteye. Uwo ntabwo ari Hiti w'inshuti yanjye. Bangaragazaga ko nariteye rwose. Wariteye, wamanutse, ukamanuka rwose. Ariko nabonaga uriya mukobwa bamugize mugufi cyane. AI hari ukuntu ibikora nyine. Ngo nyine iyo foto narayibonye naciye bugufi, turi kureshya, we ngo yicaye ahantu ku gatebe. Nyine niho bari bamuteretse. Ariko Efuremu agukobetsemo akantu, aravuga ati: "Ntabwo waba warituritse ahantu ukaritera tutakureba, ariko rikaba ryaratewe?" Ivi. Cyangwa ukaba uteganya kuritera? Mu by'ukuri jyewe muri gahunda yanjye ntabyo nari napanze, ntabyo nateganyije. Gusa ababikora nabo ntabwo mbaveba, kuko ni yo mahitamo yabo. Niyo mahitamo yabo. Ubwo rero n'uwo nguwo wabisesenguye gutyo akavuga ko harya ngo yavuze ko ari Byavuze ati Byavuye kwa Satani. Byavuye kwa Ni imyuka ya Satani, ati, Satani. ni imyuka ya Satani, ati: "Muranabibona ngo dore impamvu zitanaramba ni nk'ibyo byose, ubwo mwazanye byo gutera amavi." Oya, proposal buriya abantu bakundana se, njye ntabwo nabaveba babikora, nubwo wenda njye ntabikoze, ariko ntabwo na kwishyiramo ababikora n'ibyo bintu by'imyuka mibi ntabwo nabasha kubipuruva. Ariko numvise bavuga ko ngo hari ibisambo bibyibisha. Byibisha gutera ivi se? Gutera ivi, kurumva kuritera ntibisobanuye ko warongoye, sibyo? Ntitucyemeranya? Noneho cyamara kuritera, ubwo umukobwa akaba akimariyemo, kikamurya ubusugi, cyamara kuburya kikazamukira ahandi, naho kikaritera, naho kikaburya. Kigenda gisogongera umusa w'ubusugi. Kigenda gisogongera umusa w'ubusugi cyishingikirije gutera ivi. Oya, ibyo byo Ntibibaho se? Oya, hari abantu bameze Umuntu agatera gutyo. amavi 5. Hari abantu bameze gutyo bafata n'amarembo 5. Ari ibyo bintu Abo rwose ndabazi. Hmm? Ah, ubwo rero Wowe se uhagaze he, Leonida? Njyewe ntabwo naritera, njye nanjye ntabwo naritera. Ubwo rero dushobora kuba Nashaka dukora izindi tekinike muri z'urukundo. Dushobora kuba dukora muri Ten Sports dushaje. Reka wenda turindire nka Nicole cyangwa Kanyizo bavuba. Bavuba twumve aho bamwendaza. Kuko nanjye ndumva ariko mbyumva. Nanjye sinaritera, unariteye ukantumira nka Hiti si inshuti yanjye, ambwiye ngo agiye gutera ivi, nkabimenya ko ari buze kurikoza hasi. Azaze. Kwambika impeta, proposal, nta Ibyo byo ni kibazo. ibisanzwe. Ariko menye ko Hite azapfukama, ntabwo nahahinguka, yayinywera rwose. Ese utere ubundi abatera, batezi baryo batera iry'ibumoso, batera iry'iburyo? Bashobora kuba bashyira hasi, ntabwo mbizi nako. Abatezi baryo. Reka no kwipasa muremure. Cyangwa hari n'abatera abiri. Ntakotora. Hari n'abatera abiri. Aya abiri se ubwo waba uteye ivi? Batera rimwe bagapfukama. Ukundi kuguru kugasigara guhagaze. Kugasigara gusa nk'uku. Nk'ukugondamye ukuntu nyine, kubera ko wateye iryo vi. Niko babigenza, okay. Buri muntu n'imyemerere ye, buri muntu n'imyemerere ye. Hari n'ukubwira ati nutari intera ugende, wa mugani wa Efuremu n'ibyo yavugaga, ushakire ahandi. None ubonye akurusha cyangwa akanakwinginga ngo mbabarira uritere. Uramutse umushaka cyane cyangwa akurusha ububasha? Ubwo mushaka cyane kundusha ububasha ni mu yihe domaine? Ibyo byose, ari amafaranga cyangwa umukunda cyane cyangwa ari we ugutegetse. Ari amafaranga. Erega iyi ngo hari igihe umugore aba akurusha amafaranga. Nibyo nakubwira, ibyo by'amafaranga. Hari igihe muba muyanganye. Ubwo Hari igihe aba akurusha ubwiza, hari igihe aba akurusha famille, hari igihe aba akurusha avantage nyinshi. Ariko ubwo urumva ibyo akurusha, uramutse ubiteye ushingiye ku byo akurusha, nibyo bya bindi navugaga byo gushaka kumwiba. Niba ari ayo mafaranga, urashaka kumwiba ayo mafaranga. Niba ari iyo famille nini, urashaka kumwiba nyine ubu iyo famille ngo uzagire ikigukorera. Ariko niba ari urukundo mugiye gukundana mwebwe ubwanyu hagati yanyu, nta kindi kintu gishingiweho, atari iyo famille wenda ngo ni umwana wo kwa minisitiri, ukaba ugiye kwiba minisitiri nyine, so ubukwe minisitiri, cyangwa se akaba yifitiye nawe ukaba ugiye kuyiba, waritera ugiye kwiba muri ubwo buryo. Ariko hari ibintu muzibanira mwe ubwanyu mu rugo rwanyu, ni ngombwa ngo ikimenyetso cyerekana ko uzamukunda muzabana neza ari ukumuterera iryo vise? Ariko niko Nyine mbitekereza. hari igihe we aba ariko abyumva, we uwo mukobwa ariko abyumva. Utaritera akumva nta rukundo wamweretse. Akumva atameze nk'abandi bana, kuko iyo ahuye n'abandi bana baramubwira bati: "Byagenze bite?" Ko tutabonye guterera ivi? Reka tunyure mu butumwa.